Guys, welcome back to my channel Money Hacks Rwanda. Guys, ikaze kuri Money Hacks Rwanda. We wakoze subscribe ndagushimira ukomeza kuneringa mu bitugu yango channel ikomeze. Uyu munsi rero mu byifuzo bya benshi bambajije ukuntu bashobora gufungura deliver account. Uyu munsi ngiye kubereka trick ushobora gukoresha ugafungura deliver account. Gusa kuyifungura mu Rwanda ntabwo byemewe, ntabwo iba banned. N'ibindi bihugu bitemerewe gukoresha derive mu Rwanda ntabwo byemewe. Nubwo ndi bubereke trick ushobora gukoresha kugira ngo ufungure derive ibe verified, utangire uyikoreshe. Bisaba ari cyo bisaba VPN. Ndaza kubereka uburyo ubikoresha mu buryo bworoshye. Muri video kandi ndaza kubereka ukuntu ukoresha support na resistance. Mbibutse ko iyi ni lesson ya gatatu, maze kuba lesson ebyiri, iyi ni lesson ya gatatu. Ndaza kubereka ukuntu ushobora gukoresha support na resistance, dukore backtesting mbere ukuntu ubikora. Muri video yose ndaza kubasobanura. Ikindi kintu ndi buvuge kuri video, ndaza kubereka kubijyanye na compound interest. Ndabereka ku cyo bita compound interest, uko ikoreshwa calculator yayo. Mbigisha ku risk management, mbere ukuntu ushobora gukarikira risk and reward, lot size zawe uko ushobora kubikarikira. Ibi byose ni byo umuntu agomba gukenera niba ugiye gukora umwuga forex trading, kuko nta kazi ukeneye ibi ngibi. Ikindi kintu turi buvugeho, turavuga kuri trading journal, Money Hacks Channel urayibona. Ugomba kugendera buri mu trader agomba kugira gahunda mu bintu bye byose agomba gukora. Agomba kuba ari umuntu ugira gahunda, amenya ngo uyu munsi naruzinze ibi, ninjize ibi, mbese agakora trading journal. Ibi nabyo ndaza kubibabwira, mbereke ku cyo bita aba brokers uburyo bakora, mbereke aba broker beza ushobora gukoresha mu Rwanda. Just Forex ariwe Just Market, akaba XNS. Abo bose ushobora kubikuza kuri mobile money. Ndaza kubereka no bita Ospefix. Uyu nguyu umaze kuzamuka mu Munyamerika, asigaye akoresha platform yitwa TradeRock. Then ndaza no kubabwira kuwo bita Hongtrade. Nawe ni umu broker mwiza utajya usaba KYC. Kuba ukoresha authentication gogo biba bibaye, ntabizo kuvuga KYC. Undi turi buvugeho no bita Morgan. Izi link muraza kuzibona muri description. Abakeneye kwinjira kuri uyu mubro, kuri aba broker bose, link murayikura muri description hose. Ndaza gusobanura muri make, ibi ni byo nagira ngo mbabwire ndi bugene sobanuraho. Ndavuga kuri byinshi mbere kuko ushobora kwinjira, mbere kuko uburyo ushobora gukora technical analysis. Ikindi kintu turi buvugeho, turaza kuvuga kuri new era of trading, icyo nakwita nka concept mind, method and money element. Ndaza kuzisobanuraho cyane impamvu ari logo yanjye, impamvu mvuga ko new era of trading muri uyu mwaka wa 2024 nayise mind, a method and money. Ndaza kubibasobanura mbabwire impamvu yabyo. Mu by'ukuri ni ibintu byiza, forex trading ni nziza. Rero niba uri mushya kuri uyu murongo wa YouTube, kora subscribe kugira ngo tujye dukomeza atubane, mbagezeho update kuri forex na cryptocurrency. Ntabwo nerukaga kubabwira update, ariko uyu munsi niba uri mushya kuri uyu muyoboro, kora subscribe. Muri description harimo link ushobora kwinjiraho, mu contact ushobora kunyandikira kuri WhatsApp, ikibazo ufite nkakigusubiza muri video. Nibi nakoze ni ibintu bagiye bambaza, bamwe bambaza ni gute twafungura deliver account. Mu by'ukuri uyu mu broker deliver account ni mu broker mwiza ku mubigina uri gutangira. Ashobora kuba azi gukoresha trend line, azi gukoresha support na resistance. Ntabwo analyze ye ikora, analyze ndavuga muri synthetics ntabwo zigora. Ni ukuvuga ngo ni ibintu byoroshye cyane. Rero muri make reka duhere kuri deliver account, ni gute ishobora kuba verified. Urabona
ari ibintu bibiri basaba, basaba icyo bita proof of identity, bagasaba na proof of address. Ibi ni ingenzi kubitanga, ni ukuvuga ngo uramutse ubikoze uri mu Rwanda account ihita iba banned, ntabwo ushobora, urumva ntabwo ushobora, niba igihugu cyarakuwemo kitemerewe gufungura iyo account kandi hari icyicaro mu Rwanda cyayo, urumva ko ntabwo baba babishaka, usibye ko byumvikanwa n'ibihugu ubwo ariko forex yatangiye kuba regulated mu Rwanda, bishobora kuzakunda deriva account natwe tukayisangamo, ariko kugeza n'ubu ntabwo icyemezo barafata umwanzuro, n'ibindi bihugu byinshi USA n'ibindi bya Dubai ntabwo ntabwo bemerewe kuyikoresha, mbese n'ibihugu bagiye baturanya babizi, iyi platform ituranya ibihugu ikeneye kuzajya bakoresha iyo platform yabo, natwe mu Rwanda rero ntabwo twemerewe kuyikoresha, ariko uyu munsi reka nkubwire bimwe bintu ushobora gukoresha. This is demo account and real account. Ni ukuvuga ngo kugira ngo ukoreshe iyi deriva account hari icyo bisaba, bisaba kuba ufite ibyangombwa by'ibihugu byemera gukoresha, icyo ni ikintu ugomba kumenya, ukaba niba ufite passport wenda ya Nigeria, Kenya, n'ibindi bihugu, Uganda, Burundi, Tanzania n'ibindi bihugu bigiye byemera bemerera gukoresha deriva account, South Africa, ibyo bihugu byose ufite passport biroroha. Ikindi kintu bagusaba bank statement, ndaza kubibereka muri video irambuye mbasobanure n'impamvu, muri make reka mbere kuri ibi bintu by'ingenzi nibyo nshaka ko mumenya, then kuri new era of trading, new era of trading ndaza kuvuga cyane ni logo yanjye, ariko logo yanjye hari ibintu byinshi ikubiyemo, muri make hari ibintu byinshi ikubiyemo nkeneye ko mugomba kumenya uyu munsi, impamvu mugomba kubimenya ni uko hari ibintu by'ubwenge. Then muri iyo mvuze ngo mindset y'umutrader nicyo mbashatse kuvuga, kuko logo yanjye iravuga ngo new era of trading, new era of trading nkavuga mind, method and money, mind, method and money, ikintu ari buvugeho ndahera kuri mind. Mind rero ni mindset y'umutrader ashobora gukoresha bitewe na strategy kugira ngo abone inyungu. Iyi ni trade ninjiye, iyi ni trade ninjiye, direct TP yanjye ngomba kuyifatira ara hejuru. Impamvu ngiye kugenda mvuga new era of trading, iyo ni logo yanjye ngiye kubasobanura muri make, ndagenda nanabihuza muri technical analysis nakoze, mu by'ukuri ni technique ya synthetics, ni trend gusa, ni trend impassive and correction byonyine ushobora gukoresha ukaba profitable, loss yawe ikaba ntoya then ukaba profitable. Byinshi ndaza kubisobanura muri iyi video, ni ukuvuga ngo muri mind igizwe n'ibice bigera nko muri bine, ndahera ku gice cya mbere rero ugomba kugira discipline and emotion control. Discipline and emotion control ni mu gihe ugiye gukoresha support na resistance muri izi synthetics nka volatility 25 index, urabona ko ariyo ninjiye long, urabona maze kubona profit ndi kugenda nshyiramo break even, ngenda nshyiramo break even, maze kubona profit ngenda nshyiramo break even kugira ngo profit namaze kubona nyi securing direct ngenda nyi securing paka igeze hano hejuru kuri tip. Tip ya mbere iraza kubera hano aho market iri bu breaking ino liquidity yo hejuru, tip ya kabiri igenda isangira ya level. Ni ukuvuga ngo ikintu ugomba kumenya muri trading, ugomba kugira a discipline and emotional control, ugomba ibi bintu kubigina, nubwo ngo trading is required discipline and ability of to control emotion. Nivuga control emotion uraza kumva ikintu kitwa fear and greed. Fear and greed ni ukuba ufite ubwoba n'umururumba. Ibi bintu kugira ngo ubashe kugira discipline, ubashe no gukontrola emotion zawe, nuko ugomba kwirinda ibi bintu, ugomba kwirinda umururumba, ukirinda n'ubusambo.
n'ibyo bintu by'ingenzi ugomba kumenya. Ubwo ndi kubasobanura kuri logo yanjye icyo ishatse kuvuga. Mbese niyo ndi gutekereza logo yanjye niba iri mu mutwe, ntibuka ko niyo era of trading yanjye ugomba kugendera kuri mind, nkagendera kuri method, nkagendera no kuri money. Then turacyari kuri mind. Mind narimbabwiye kuri discipline and motion control. Muri discipline turaza tubona ko ibyo bintu ugomba kwirinda cyane, n'ubundi bijyanye na trading psychology ni fear and greed, ni umururumba n'ubwoba. Ikindi ugomba kumenya muri mind yawe, mu mitekerereze ya mindset of trader, y'umutrader uwo ari we wese, ugomba kumenya continue running. Ugomba kumenya ko naho uzagera, nta hantu na hamwe wageze utazakenera gukomeza gusoma. Umuzungu niwe wavuze ngo umunyafurika nushaka kumuhisha ubumenyi uzabuhishe mu bitabo, kuko ntabwo bazi gusoma, ntabwo bazi gucukumbura. Ni ukuvuga ngo nta hantu na hamwe waba trading ukaba profitable, nta hantu na hamwe uzagira ngo wumve ngo trading ndahagaritse sinzongera kwiga. Buri munsi gerageza kwiga ikintu gishya, buri munsi vumbura strategy, buri munsi gerageza nawe ushobora kuvumbura, kuko aya ma strategy y'abandi dukoresha, nawe mu gihe umaze muri trading, iyo umaze kumenya byinshi muri trading, ugira igihe nawe ugahimba icyo bita strategy, ukareba uko uzajya ukoresha, ukajya ukoresha trading mu gihe ugakora strategy uzajya ukoresha muri trading. Ikindi kintu ugomba kumenya risk management. Risk management ni ingenzi. Muri mind yawe, mindset, nahere kuri mind, ugomba kumenya icyo bita risk management. Ndaza no kwisobanuramo mbere ku kuntu bayikoresha, mbigishe reward and loss yawe, risk and reward ushobora gukoresha, ariko risk management ni ingenzi. Ni ukuvuga ngo buri mu trader agomba kugira strong risk management. Mindset yewe igomba kuba yuko agomba guprotectinga capital yiwe, agomba kuyiprotectinga, agakora icyo bita managing potential loss. Nicyo kintu agomba kwitaho cyane. Ikindi kintu ugomba kumenya nk'umutrader, ugomba kumenya ko risk yawe ugomba kuba ntoya. Mu bintu ugomba kumenya bindi, ukamenya gukayikira position size, ni muri ibyo bintu nabyo muri risk management nzagenda mbibereka. Then icyo bita resilience and patience. Iki kintu cyo kirakomeye cyane. Nivuga kuri resilience and patience, ni ibintu bigoye cyane kuko abenshi barafeyinga. Trader can be challenging. Mu by'ukuri abatrader benshi bahura na challenges z'ibihombo, rero biba bisaba iki? Biba bisaba kugira icyo bita resilience and patience. Mu by'ukuri ugakomeza ufokasinga ku gihe kinini, kwihangana birenze urundi rwego. Resilience sinzi uburyo wenda nashobora kwisobanuraho, ni ukudacogora. Kwihangana ubudacogora, ni uko nshobora kubivuga. Kandi ugafokasinga igihe kinini, wifokasinga igihe gitoya. Tuvuge nk'urugero, utangije amadolari 10, mu by'ukuri bavuga yuko 40% mu kwezi kumwe muri trading umuntu ashobora, abantu 40% bashobora gukira bakaba miliyoneri. Ariko mu myaka ibiri bavuga yuko 80% baba bamaze guhomba babivuyemo. Bivuze ngo iki? Bivuze ngo urasabwa kugira iyi resilience and patience, bisobanura gukomeza ufokasinga ku gihe kinini, ukareba igihe kinini, ukiga, ukicara ukiga, then ugasobanukirwa trading ukabikora kinyamwuga ubizi. Ikindi kintu ugomba kumenya, narimbabwiye kuri mind, reka none mvuge kuri method. Method niyo nayo ni uburyo ugomba kumenya bikaba mu mitekerereze yawe. Method ni ukuvuga ngo ndaza kwita ni uburyo bwa metode yawe. Nimvuga metode haraza kuzamo technique analysis. Muri metode zawe
ugomba kugira technique analyse. Buri mu trader agomba kumenya technique analyse. Tuvuga urugero, ashobora gukora technique analyse yakoresheza areba identify pattern, akareba trend, akareba potential entry, exit point, izo zose akagenda zireba. Kandi umu trader agomba kuba azi gukoresha indicator za chart pattern, ibikoresho byabyo byose ubwo muri method ibyo urabisabwa. Twavuye kuri mind kugera muri method, muri method niho hagiyemo none hajemo technique analyse. Technique analyse imaze kuzamo uzi gukoresha bya bikoresho byose. Nakoze video ya mbere tsobanura ukuntu ushobora gukoresha ibikoresho muri trading review, then uburyo ushobora gukoresha ama trend, ama chart pattern n'ibindi. Then hakaza icyo bita fundamental analysis. Fundamental analysis nayo ni ingenzi ku mu trader. Muri iyi method kimwe cya kabiri twahere kuri mind tugeze kuri method. Method agomba kugira fundamental analysis. Umu trader wese agomba kugira fundamental analysis, akamenya financial statement, akamenya economic indicator, akamenya industry trend, akamenya news and event. Ibyo byose umu trader agomba kumenya amakuru ya analyse ya makuru ya financial market muri rusange. Ibyo agomba kumenya. Ikindi kintu agomba kumenya muri method, agomba kugira icyo bita algorithm trading. Algorithm ni ukuba agira strategy akoresha muri trading. Ni ingenzi, akaba ari strategy akoresha. Niba ari strategy ebyiri arizo amaze kwiga, akavuga ati nzajya nkoresha SMC strategy nyinshi. Nababwiye ngo bitewe n'igihe umaze ugenda uhimba, nawe ibyo uzajya ukoresha ukagenda uhimba, ukavuga ati nzajya nkoresha strategy, nzajya nkoresha support and resistance, nzajya nkoresha price action bisanzwe, nzajya nkoresha trend, nzajya nkoresha SMC, ICT, master pattern n'ibindi byinshi. Strategy ni nyinshi abantu bagenda bazivumbura, n'abantu kandi nawe uri umuntu, bivuze ngo nawe wabishobora. Bisaba uburambe, ni ukuvuga ngo kuba umaze kumenya ibintu byarakubayemo bikurimo, ukamenya ngo soko nzajya mbyinjira hano, ugahimba nawe strategy. Benshi bagenda bazikora nawe wayikora, then nawe ukayigisha abantu. Ikindi noneho nari nsoje kuri iyi method, mvuzemo technical analysis, mvuzemo fundamental, mvuze no kuri algorithm trading strategy ushobora gukoresha muri mind. Ni navuzemo discipline and emotion control, vugamo gukomeza kwiga continue of training, vugamo risk management, vugamo resilience and patience, nibyo nagiye mvugaho. Then ikindi kintu money, ku mafaranga. Money ikintu ugomba kumenya cya mbere cy'ingenzi, risk capital. Nivuga risk capital uze kumenya ngo muri capital yanjye, muri financial market habamo risk. Bivuze ngo iki? Uzana amafaranga muri trading wemerewe guhomba n'ugira ikibazo. Icyo ni ikintu cya mbere ugomba kumenya, ko trading risk. Emeza amafaranga, uvuga ati amafaranga nyahombye ntacyo byabintwaye. Then kandi nutangira utangize make, utangize bikeya kugira ngo ubanze ufate experience. Icya kabiri, menya position size yawe ugomba gukoresha. Position size gukarikira zagenda mbibereka. Ikindi cyawe igomba kumenya muri money, amafaranga icyo gihe kuri cyo bita set and forget. Amafaranga uyashaka ariko nta nubwo uyitaho cyane, bivuga ngo no kuko utayitaho ugomba kugira risk management. Amafaranga wiyemeje guhomba ari yo ushyiramo ariko unashaka andi, ni ukuvuga ngo ntabwo wita ku mafaranga uyashaka ariko nta nubwo uyitaho cyane, kuko ugiye kuyitaho ntabwo ushobora gutrading, wagira ubwoba ngo ndahomba ya trading psychology ikabura. Bivuga ngo akenshi nta nubwo wita ku mafaranga, ukora trading ikinyamwuga, icyo gihe utangira kuba profitable. Muri make new era of trading, mind method and money nabasobanuraga. Mu by'ukuri trading ntabwo igora, nubwo iba muri risk ntabwo igora.
ibamo risike ryari? Ibamo risike ku muntu utazi ibyo akora, ariko ku muntu uzi ibyo akora ntabwo agira risike. Mu by'ukuri urabona zino trade nagiye mfata ni trade za volatility 25 index, urabona ko yagiye ijya muri away na tipi nateganyije kubona ni hariya hejuru, igomba kuhagera byanze bikunze. Urabona ngiye nashyiramo break even direct TP yamaze gutipinga. Move yagiye hano ni nayo igiye hano. Urabona this is a bullish flag. Urabona ko yabaye TP, then I'm expecting yuko market iri bugaruke kuri iyi level ya support, nabyita ni demand zone igomba kugarukaho, ariko hari na support level. Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri iyi move yagiye hano n'ubundi ipushinga, ni nayo ishobora kugira ute pushinga igira ute imanuka, bivuze ngo muri trend line volatility index biroroha cyane kubuza trend byonyine bituma uba profitable cyane. Bivuze ngo nugira amahirwe yo gufungura ino account ikaba verified, uzaba ufite n'amahirwe. Niba uri umubeginner ushobora gutangiza idolari rimwe, birashoboka ko ushobora kuzamura account directly. Murabona ko ni kuri derive account, prove your identity is verified, proof of address is verified. Ni ukuvuga ngo muri make account yanjye ubu tuvugana iri verify. Icyo ngomba gukora ubu mu gufungura account, ngafungura live, ngomba gukoresha icyo nsabwa hano una na kimwe, kuko icyo nasabwaga cyarangiye. Proof of identity yabaye verify na proof of address yabaye verify. Ni gute nakoze ibi ngibi? Rero biroroshye, ngiye kugusobanurira step by step ugomba gukoresha niba ukeneye gukoresha uno mu blocker. Ikintu cya mbere urasabwa VPN. VPN ugomba guhindura location urimo. Urasabwa VPN, ariko nubwo usabwa VPN ugomba kuba ufite ibyangombwa bimwe mu bihugu bemerewe gukoresha. Kambereke mu Rwanda ntabwo twebwe twemerewe gukoresha derive account, mbibutse ntabwo byemerewe. Utazayifungura ugira ngo iraba verified account bahita bayifunga. Izi list iyo ufunguye account ya derive itiba banned, iba banned nyine itifungwa, kuko ntabwo yemerewe gukoreshwa. Ibihugu yemerewe gukoreshwamo ni ibi nabyo ntabwo byemerewe. Urabona ko no mu Rwanda ntabwo yemerewe kuhakoresha za South Sudan n'ibindi byinshi. Ibihugu yemerewe gukoresha rero ni ibi bikunzwe gukoresha: South Africa, Nigeria, Botswana, India na Japan, n'ibi byose bihari Cambodia, za France, Netherlands n'ibindi byinshi. Ni ukuvuga ngo muri make ntabwo twebwe mu Rwanda wemerewe gufungura ino account, bivuze niba ufite ibyangombwa bya biriya bihugu byemerewe gufungura account ya derive, urasabwa ikintu kimwe gusa. Urasabwa yuko uhindura location. Wamara guhindura location, then ugashyiramo ibyo byangombwa. Nicyo kintu nakoze. Tuvuge nk'urugero, nimba afite passport ya South Africa, bafite passport ya Nigeria, and urabona ko ufite passport ya Nigeria, yashyizemo shaka na bank statement yaho ihuje na location yayo, then aba ari byo nohereza. Then urabona ko yamaze kuba verified. Ufite ibyo mu Bufaransa ubishyiramo, ibyo muri Netherlands ubishyiramo, then muri make icyangombwa icyo ari cyo cyose, ushobora kuba passport ufite cyangwa ufite icyangombwa cya driving license yaho, ID yaho,
ntacyo bitwaye, ubishyiramo icyo usabwa wowe, ubihindura icyo bita ihindura location yawo, ugakoresha VPN ugahindura location. Ubu tuvugana nimerewe gukora deposit kana withdrawinga mu buryo bworoshye. Ushobora gukora deposit ukoresheje cryptocurrency kuko muri Nigeria ubu tuvugana ubu ino account ni nk'aho ndi Nigeria, ariko kuko yamaze kuba verified nta kindi niyo nayikoresha. Location iri mu Rwanda ntacyo bitwaye, batekereza ko iyi account nayifunguye n'ubundi Nigeria, kubera ko n'imyirondoro niba ari passport ni ya Nigeria na bank statement ni Nigeria. Nubwo buryo ushobora gukoresha, then icyo twita nka account dushobora gukoresha kuri Metaphor na Meta5. Derive igira uburyo bwinshi ushobora gutradingaho, hari ugukoresha platform zabo Derivex na Derive CTrader, noneho hari n'ubundi buryo ushobora gukoresha Meta5, bo bakoresha Meta5 yonyine, nibwo buryo ushobora gukoresha. Reka duse nk'abafungura account ya Derive account mbereke uko ikorwa. Mu by'ukuri Derive account abantu benshi bambajije ukuntu ushobora gufungura ino account, mbabwiye ibisabwa. Niba ushobora kubibona cyangwa ari umuntu ushobora kugufasha kuyifungura utari mu Rwanda, ushobora kubona ibyangombwa akayigufungurira atayikeneye akayiguha, wowe ugahindura email yiwe akabigufashamo yakoroye. Ari umuntu utari mu Rwanda uri hanze akayigufungurira, then ashyiramo imyirondoro ye, ugasaba ID cyangwa driving license cyangwa passport akabishyiramo, agashyiramo na bank statement, yamara kuba verified akayiguha ugahindura email, nabyo byakunda. Nawe ufite ibyangombwa tuvuge nk'urugero, ufite ibyangombwa by'aho hantu runaka wenda ushaka gukoresha, tuvuge mu Bufaransa, Netherland n'ahandi mu bihugu mbese bitandukanye, ushobora nawe kubikoresha ariko ugahindura VPN yawe, ugahindura location y'igihugu, kuko iyo utayihinduye n'ubundi direct babona ko uri mu Rwanda, niyo verified ntabwo yemerwa, niyo yaba ari ukuri ntabwo yemerwa, ko mu Rwanda ntabwo twemere gufungura account direct. Namaze gufungura account, mbere ngiyi nafunguye iyi ya Swapfree, nemerewe gutradingaho n'ibindi na trading statistics za volatility index nka za boom jump spy index na boom za jump index zose za synthetics zose. Then ndaza kuri Meta5 application, ushobora kuidownloadinga ini software, download Meta5, then twebwe turaza hano kuri account dukopiye, then twiduse nk'abinjiramo dukopiye pastinge dushake ino seva ya Derive, then researchinge, then find the company Derive bayitweretse turayikandaho, dukande next, then turaza kumanuka ahasi kande, noneho hano niho tuba tugiye kugira ute tuba tugiye gushyiramo ino mibare yo bita login ID, niyo tuza tugashyiramo. Ariko kugira tuyishyiremo turabanza tukorera na seva baduhaye, tugakopiya ya ID yacu tukayishyiramo, then tukayipestinga hano, tugashyiramo password twakoresheje tukinjira. Iyo tumaze kuyishyiramo tukanda next, tugategereza. Direct live account yamaze kujyamo, kugira ngo urebe ko ari live account unabirebera hariya hejuru na ID yawe winjiriyeho. Then reka nshyiremo synthetics imwe kirimo wenda 75 index, then nyishyire hano muri chat. Direct urabona ko iri gukora deposit, ntabwo ndashyira amafaranga, hariho 0. Ndi kugenda mbereka uburyo ushobora gukoresha, bivuze ngo nundi mu blocker kugira ngo mwinjizemo hano bizagusaba icyo bita login ID na password, urugero nka za XNS, urugero nka Just Market. Ndaza kugenda mbereka nabyo ni ubu buryo ushobora kugusaba, wowe urabona ko ni ibintu byoroshye. Then ize ushobora kugenda uzisiba
nahisemo iri account kubera ko iba iriho ibintu byose, iriho cryptocurrency, iriho za forex commodities, izi payers, scan payers byose. Iyo nshaka nari guhitamo na ya yindi baho na synthetix zonyine, ariko nahisemo iyi ngiyi kugira ngo then njye nyikoresha n'izindi payers mbashe kugira ute kuzitrading. Bivuze ngo nashoje account ivified, nari gufunguza financial nayo ikora kuri Meta 5 ariko ikoresha za nuza za synthetix konekereza. Then iyi ni platform bakoresha, bakoresha ama platform badakunda metafona Meta 5, bakoresha ziriya DeriveX. Then andi nama option nayo ukenera gukoresha angaha za DeriveBoot n'ibindi byinshi biriya amakuru mbifiteho ko nibwo mfunguye Derive kuko ari ababinsabye, reka nuzuze bino bari kunsaba, then ngende mbyuzuza finance, then professional, then cash bank, okay, let's go submit. Ubu akaunti yanjye n'ubundi iri verified nk'ibisanzwe, akaunti yanjye iri verified nk'ibisanzwe nta kibazo. Na location urabona ko nayikuyeho iri gukorera mu Rwanda, ariko yabaye verified atari identity yo mu Rwanda cyangwa bank statement yo mu Rwanda, ahubwo ari ibindi. Ni ukuvuga ngo urabona ko iyi account nayifunguye, reka ngerageze noneho mbereke kuri demo account uburyo ishobora gufungurwa, nabyo biroroshye. N'ubundi turaza hano kuri swap free demo, then aba ariyo dufungura mbereke uburyo ifungurwamo, biroroshye nabyo. Uraza ugakanda get, then iyo umaze gukanda get usubiramo n'ubundi bya bindi kubera ko aha tuwakanda kugira ngo tutradinge zano za zose za commodities, za forex, za stock na indices zose ukazitradinga. Mbibutsa ko iyi Derive ushobora gukora mu Rwanda ariko ntishobora kuba verified, ushobora gukora deposit ukana withdrawinga kuko harimo na account ushobora gufungura, then wamara gufungura ugashyiramo amafaranga ugatradinga kana withdrawinga nta kibazo. Harimo account muri izi ngizi, iyo ugeze kuri finance ukayikandaho barakubwira ngo iyi wemere kuyifungura account itari verified, yikemererwa kuyifungura account iri verified. Ariko njyewe nashatse kubikora kugira ngo mbereke abantu bakeneye ko account zabo ziba verified bibe byoroshye, kuko hari n'amafaranga utemererwa kubikuza ya account itari verified. Kuvuga ngo rero kuba ikintu kiri verified bikiriza ko ari buryo ubwo kiba kiri secure, kirinzwe, account yawe iri verified biba byoroshye cyane. Muri make ushyiramo n'ubundi bisanzwe ya ID yawe, login ID ugashyiramo na password wakoresheje winjira, creating a website uzajya winjiriraho kuri Meta 5. Direct urabona ko byamaze kujyamo, reba demo account ibihumbi 10 urabona ko biriho. Then izi payers urabona ko na chat izi payers ushaka urazisi hano ugashyiraho index zawe cyangwa synthetix, twavuga muri ubwo buryo wavuga index nta kibazo, ugashyiraho synthetix ushaka kuzajya utradinga volatility 75 index, stop index volatility 10 index n'izindi nyinshi. Boom ukagira boom turebe jump 10 index, mbese ugerageza ukareba izo ukeneye kujya utradinga. Roroshye kuzikora analyse, nababwiye ko nizo zoroha cyane kubuze support na resistance, ukabuze trend line
muri ibyo bintu niho hantu bwihisho kuzi trend line support and resistance. Nta kindi kintu kigusaba gukora gukoresha no mu broker no kuzi ibyo bintu, then nawe ugatangira gucukura amafaranga muri forex trading muri uyu mwuga. Live account nayifite na demo account. Ubu ntabwo nemerewe noneho gukoresha allocation kuko account zanjye ziri verify. Nta kindi kintu usabwa kuko niyo bari kubona ko iri hano mu Rwanda nta kibazo batekereza ko mu ruzinduko, kandi account yanjye ijemo ibyangombwa bitari byo mu Rwanda kuko ari byo mu Rwanda ntabwo bikunda. Harimo ibyangombwa niba ari passport ari yo mu Rwanda, Nigeria niba ariho iri ngo na bank statement yaho akaba ari hiri, urumva biroroshye kubikora. Niba ufite uburyo rero bwo kuyikoresha wayikoresha. Then reka noneho mbasobanure muri make uburyo Meta 5 ikoramo. Hari ibyo bita market, urabona ko mfiteho na account nanjye nemerewe gupostinga bot izi robo umuntu ashobora gukoresha ayigura 10,000, 800, 499, 299, amadolari 100. Urabona ni bot zigiye zitandukanye. Izi ni zigufasha gukora kwinjira isoko. Urayigura ufite amafaranga 10,000, ukayigura ukayikoresha hano kuri Meta 5. Biterwa n'uko ubishaka. Nubwo ngo icyo gice cya mbere. Ikindi gice ngiye kubereka ni uburyo bworoshye iyo ushaka gutradinga ushobora gukurura ino izi synthetics ukazikurura hano iyo ushaka gutradinga kuriya nabigenzaga. Then ngiye kubereka uburyo ushobora guhindura ino channel yawe. Iyi channel yawe ikamera nk'iya trading review ukareba kendo mu buryo bworoshye. Ikintu cya mbere ugomba kumenya, uraza ugakuramo kano ugasunika akaka scan ukageza aho ushaka ubona kendi igaragara, then ugafungura scale fix, then ukemeza okay. Bivuze ngo ukundi kumanura nzamura nimbiriye kureba market yanjye mu buryo bwose nkareba kendi uko ingana kose. Then ni ubu buryo ubikoramo kugira ngo ubashe gukoreraho analyse. Ngo iyo bisanzwe bimeze kuriya ntabwo ushobora gukoraho analyse. Bisanzwe bimeze kuriya bisanzwe ntabwo ushobora gukora analyse. Ikindi ushobora guhindura chart yawe hakazamo iyi ngiyi, then hakazamo iyi, hakazamo iyi. Ushobora kuyihindura uko ushaka mu buryo bugaragara. Ushobora kuzajya ukoresha ukoreraho analyse. Urabona ko gutya biragaragara neza. Ushobora guca trend zawe. This is uptrend, market is uptrend, then passive and correction. Ugenda ureba, urabona ko ni ibintu byoroshye cyane iyo ukoresha ubu buryo warayigize nka trading review. Ubasha gusubiza inyuma isoko ukageza hirya ukongera ukagaruka, biroroshye. Urabona ko ni ibintu byoroshye. Then utu dukoresho twa hano nitwo tugufasha gusunika isoko rikajya ku ruhande rwo hirya rikanagaruka ku ruhande rwo hakuno. Urumva bigenda bigufasha. Then ushobora kuyigira ibara ukayigira ibara, then ushobora no guhindura candlestick uko ubishaka, ubihindura uko ubishaka. Then ikamereka nk'urugero bita black nyihindure, then bull candle nyihindure green, then inyihindure red. Then urabona ko hano ishobora kugaragara muri ubu buryo, then inyihindure red, then red igaragara muri ubu buryo. Ushobora guhindura chart yawe uko ubishaka biterwa n'ibyo ukunda. Yeah, ukabihindura uko ubishaka. Urabona ko candlestick nzihinduye mu rindi bara naryo ritari ririya ryari ririmo, nabona ko nzihinduye. Uburyo bwose ushobora kureba chart yawe ukamenya icyerekezo, ukamenya ngo riri kujya he, ukamenya guca trend, ukamenya ahantu liquidity ziri. Ushobora guhindura chart uko ubishaka. Nk'uko aha ushobora kuzigira ubururu, aha nkagira ubururu, then iziri bullish zikaba ari ubururu, izi n'ubundi ziri bearish zikaba ari umutuku. Nkabikora muri ubu buryo biterwa n'uko bishaka, n'uko ushobora kureba market yawe
ukareba uko igaragara neza, ukamenya gusoma isoko. Abantu turatandukanye, hari abakunda ibyijimye, hari abakunda ibiburika cyane, biterwa n'uko umuntu akunze. Ni ukuvuga ngo wowe iyo uri kureba chati yawe ukabona irakunyuze, no kuyikontorora no kuyireba mu isoko ukabona biraryoshye, ni ibyo usettinga. Kandi usitika ushaka kuzihindura amabara ntacyo bitwaye, ukamenya icyo ugomba kumenya. Ni ukumenya ngo iyo nahinduye ibara, iri bullish ni iyi y'ubururu, iri bearish ni iyi ngiyi y'umutuku. Muri make ni ubwo buryo ugomba kumenya. Reka duse noneho nk'abakora analyse turebe iki cyerekezo cy'iri soko. Tugiye gukora analyse y'iri soko turebe ese iyi market irajya hehe, jump 10 index irajya hehe. Bigaragara ndi ku expecting a sell, ariko ninjye mu time frame matoya ko ngenda ndeba time frame, ndaza kugenda ndi expecting a buy. Babona ko mu minota itanu ndi kubona ko market igomba kuzamuka isanga iriya level, genda iriya level, then imaze ku breaking above si ko ziri ku DT, then ndi kubona ko byanze bikunze ino market igomba kuzamuka, kubera ko right now iri muri correction. This is the order block and market yakoze BOC again, this is another order block, and ntekereze ko nta yindi level igomba kugeraho itarazamuka. Aha ikoze ikubise liquidity gusa ntabwo irasoza urugendo, kuko hejuru iracyafite momentum yo kuzamuka. Impamvu mbona ko igifite momentum yo kuzamuka ni impassive yabereye hano. Impassive yabereye hano iri gutuma mbona ko ntabwo market igiye kuzamukira hano, ahubwo ino market igomba kugira ute igomba gukomeza izamuka, ntabwo igomba kumanukira hano. Muri make iramutse breaking zino level namenya ko ikoze change of character, igomba kuzamuka ifata ino order block, then ikabona kugira ute kumanuka. Nubwo buryo nshobora ku expecting a market yanjye, gusa right now I'm expecting buy. Kubera iki buy? Impamvu buy ni ukubera ko iracyafite momentum yo kuzamuka, kandi mu by'ukuri no kugira ngo ndebe iri soko ishobora no kuexpectinga muri ubu buryo, nkavuga yuko ahiri kugenda ikora correction ishobora kugaruka igakora correction. Ibi ni byo ni expecting, kuko mba ndi kureba mu isoko ryanjye, then nkareba ino move passive ni move ari byo biri bugende. Bivuze ngo izi synthetics ku muntu uzi impassive and correction biroroha. Passive and correction ni nacyo kintu umuntu akoresha atrading izi synthetics, biroroha cyane. Then yewe reka ninjire long, kubera ko I'm still expecting long. Ninjire long long long, then ndabona ko I'm pressing order niche, ninjire long. Ntekereza ko market yanjye igomba gukomeza pushinga izamuka. Urabona right now ndi muri loss, gusa ntangiye kubona profit nkeya, then bisubiye muri loss. Nubwo ngo ni ubu buryo ninjira mu isoko, then nuko mba nakoze mbanje gukora analyse nkamenya ngo isoko rirazamuka cyangwa riragira ute riramanuka. Then right now I'm expecting the market yuko ishobora gukomeza kugira ute kuzamuka, kandi birashoboka kubera ino impassive yabiri hano. Aha iri gukora correction, then iracyafite momentum yo kuzamuka paka, then urabona ko gitangiye kuma profit. Date yamaze kuma profit, igize volatility iri kuzamuka. Then reka twikomereze ngene mbasobanura muri make uburyo iyi meta 5 ikoreshwa. Then hariya open folder naho ushobora gukoresha uza kwandingamo indicator, kanda kuri iriya TR5, then aha niho dushyiramo indicator, urabona ugapestingamo, then kanda hari. Then iyo tuje hano kuri open data folder niho twongera indicator, then tuze hano kuri view, then idukanze navigation aka gace kose kahita kagenda. Urabibona ni ikintu ugomba kumenya kongera kukagarura, ni agace ukenera ka indicator aho winjirira, then ukanze iyi tool nabwo I know account ya balance igirute iragenda
ukagira ute ukayegura. Bivuze ngo uba ugomba kumenya ibintu by'ingenzi ugomba kumenya gukoresha. Gukoresha izi trend line, guca ama Fibonacci retracement, gukoresha izi trend, utu arrow, natwo ugomba kugira ute kutumenya. Then direct gukoresha stop loss, urabona ko mfunze amasoko yose nende muri profit, then isoko rimwe niryo ngiye kumanaginga. Wibuke kuriya na pressinze order zingana kuriya, ntabwo ari byo ugomba gukora. Niba biri mu risk ugomba gukora, biriya wabikora winjiye sniper int, ariko wowe ugomba kugendera risk management ugashyiramo stop loss nk'uko mbigenje. Aho winjiriye ufata right click ugasa nk'umanura stop loss biri hasi, then take profit ukasa nk'uzamura itijya ku ruhande rwa hejuru. Niyo mpamvu TP yanjye igomba kuba iri hariya hejuru, stop loss yanjye igomba kuba iri hano. Abona ko ariho nagize ute nayishyize. Muri make nshyizemo isoko rimwe kugira ngo mbereke risk management, mbereke ko ugomba gukora riba isoko rimwe aba ari ryo ugomba kugira ute ku trading. Urabona ko ndi muri profit y'amadolari 116.12. Urabona isoko riracyari kugira ute kumuvinga. Iyi stop loss yanjye ushobora kuyimuvingisha nkashyiramo break even. Ubwo ndamutse nyishyize hano iramutse imanutse bitewe n'ahantu naguriye aba yitwa break even. Kubera ko ahantu naguriye ni ahangaha, then inamanutse nta gihombo nagira. Bivuze ariko iramutse imanutse hano ntihantu ntwara amafaranga, kubera ko entry yanjye yo nyirengeje bibaye break even. Bibaye break even ni ubwo buryo bworoshye kwizamura ntangizamo hano aho ninjiriye, nta kintu na kimwe ndi guhomba. Isoko ryamanuka ikaza igasa nk'aho uri hakora gusa ntabwo uri buhakore, then menya ko n'ubundi iryo soko nta kintu na kimwe ndi bugire ute ndi buhombe. Ibi rero nibyo bita full screen ushobora gukoresha kugira ngo ubone gukora analyse yawe neza. Ntabwo bigora, biroroha kuyikoresha. Ni ukuba kadukande exist dusubire inyuma noneho mbereke muri make uko mbigenje. Ukanda hano kuri view full, ukanda kuri full screen. Full screen ni ukuba iyo screen yawe igaragara, cyangwa ugakanda F11 kuri keyboard yawe biba byoroshye. Then ikindi kintu ugomba kumenya iyi insert ni ukumenya gushyiramo indicator. Tuvuge urugero, iyo ufitemo indicator hariya kuri insert indicator zawe ushobora gukoresha. Iyi ni global money management nkoresha muri risk management, nagiye nyisobanura cyane muri video, ndumva video ya kabiri nisobanuyeho mvuga kuri risk management. Mvuga ngo umuntu ubikeneye inyandikira kuri Telegram cyangwa kuri Instagram ayimuha uburyo ikoreshwa. Ni ukuvuga ngo ikwereka ibyo ugiye guhomba n'ibyo uri bwunguke, ikagufasha kwinjiriza isoko buy limit sell limit ako kanya. Mu gihe rero umuntu uri guscalpinga, cyane cyane ifasha abantu baba scalper, then aba ari ibintu byoroshye cyane. Bivuze ko aka gace noneho aka chart ni aka gace n'ubundi kuzuyeho aya ma time frame, kuzuyeho ibikoresho Fibonacci retracement. Tuvuge urugero, ibi bikoresho biba bigomba kuba biri hano hejuru, ariko iyo bidahari ukanda customer ukaza ukareba icyo bita insert and remove. Ibyo ndi gukoresha ni ibiri ku ruhande rw'iburyo, ibyo nakoresha ni ibiri ku ruhande rw'ibumoso. Iyo ushaka nk'iyi chart nyongeyeho nkanze insert, nivuga ngo ihitiza hano hejuru. Nibwo buryo ushobora gukoresha. Urabona chart isenyizana, mbese ikintu ushaka ukanda hano hejuru muri aka gatepo right click, then ukaza yuga kanzeho, then uraza kongeramo insert nuza ukeneye kugira ute gukoresha. Muri make ni ubwo buryo ikoramo. Naya ma time frame nayo ni nako igenda. Nuwa ngo mu gihe ukeneye gukoresha no ma time frame uraza ugakanda hano hejuru muri right click ama time frame. Urabona ko nkoresha kuva muri 1 week kumanura kugeza muri 1 minute, muri 2 minutes, 3 minutes, 5 minutes, 6 minutes. Urabona izo time frame zose uzishyiramo bitewe n'uko ugira ute ushaka. Urabona nk'iminota 4 nkanze insert byahita bijyamo hariya,
ndamutse nkanze mu munota umwe nkakanda remove ihita isubira hirya, urumva ni ibintu byoroshye. Utu dukoresho natwo dukoreshwa isoko rijya ku ruhande rw'ibumoso risubira hirya, babona ko tugufasha muri ubwo buryo. Aka kandi ni new order, bagusaba ukagufasha ku pressinga order, icyo bita argo trading. Iyi argo trading basobanuyeho, iyo washyizemo indicator bigusaba kufungura aka argo trading. Iyo utagafunguye ngo kabe gasa muri iri bara, ntabwo biba bigaragara neza, bivuze ngo ntabwo bikunda, ntabwo iyo indicator ikora. Bisaba ko kaba gasa muri ubu buryo, kameze nka play, kaba gasa icyatsi. Ugasa umutuku, ntabwo iyo indicator ikora washyize muri iyi screen yawe. Bigusaba ko kari akantu kagira ute ugafungura. Zimwe muri indicator rero, iyo ushaka kureba indicator ni aka gace kanubundi ka navigator, ushobora kuza indicator ziri mu bwoko butandukanye, ushobora kuba uzifite n zawe washyizemo. Hano hari umuntu ushobora kuba indicator ukayishyiramo, urabona ko n'izi ziri kuri express nazo, izi za global money management, n'izi zindi zose nkoresha urabona ko ziri hano kuri uru ruhande, ushobora kuzikoresha then ukazishyiramo hano. Gusa ukibuka ko argo trading igomba kuba igize ute ifunguye. Aka ni agace ka indicator, akaba ari n'agace ka account zawe, babona ugomba kuba setting yayo, then ukareba ko hariya argo trading irimo, then ukayipressinga then kugira ngo ugende uyikoresha. Wibuka ko naberetse video, ushobora gukoresha stop loss, buy limit, sell limit, ukagenda upressinga order uko ikora, then ukagenda upressinga order buy, ugasettinga ikora direct automatic, then ushobora no guhindura icyo bita lot size urugero, na stop loss byose ukabihindura ukayikuramo. Ni ibintu byoroshye cyane gukoresha robot cyangwa indicator runaka igihe cyose ufungura argo trading. Muri make ndabona iri kwibana kanze then kampindure lots, icyo kibazo then urabona ko mpinye lot size ndayipresinze oda nshyizemo icyo bita buy stop bisobanuye ko marketing iramuke ikomeje kuzamuka ika breaking iriya level, iyi market ndibwinjire long position cyangwa buy. Urabona ko nishyizemo buy stop direct marketing iramuke breaking, urabona ko iri muri range iramuke breaking irakomeza igira ute izamuka hariya hejuru. Urabona ko ibintu byoroshye kubuze trend using passive and correction, using passive and correction biba byoroshye cyane kugira ute kubikoresha. Bivuze ngo rero niba ukeneye iyi account ya deriva account, ukeneye bya bindi byose nagusobanuye kubikoresha kugira ngo utangire ukoreshe uno mubloka, kuko no mubloka ku batangizi bari gutangira muri trading. Utangira uba profitable muri technique analyse itagoye mu buryo bworoshye kandi bikoroheye cyane. Bivuze ngo rero wowe mu trader ukeneye gutangira umwuga wa trading, ujya mu bawe. Amahirwe dufite mu Rwanda nubwo bitarakunda ngo dutangire dukoresha mu broker byemewe, ariko uba ufite uburyo bw'umuntu ushobora kugufasha uri mu kindi gihugu akagufungurira account, biba byiza cyane. Ni umubroka mwiza kumukoresha uri mu Rwanda, ntekereze ko akiza kwinjira trade ako kanya, speed zaho ziba ziri ako kanya. Ni ukuvuga ngo na trading review yabo kuyikora analyse biba byoroshye. Ni ibintu mbese ntabwo biri panic, ni trend gusa, kuba uzi trend biba byoroshye. Ni analyse yoroshye cyane mu by'ukuri kuba wayikoresha ukaba profitable. Urabona ko chart yanjye ya long ninjiye
buy ninjiye ya buy stop nashyizemo urabona iracyari ku gihote iracyari mu pressing igihote izamuka direct ntangiye kuba profitable muri kubibona amadolari 183 then mwibuke iyi ni demo account twashyizemo then iyindi nashyizemo lots ya 001 nibwo itangiye kugirute kugenda umva nta carrots gatoya kandi pipu ngiye kubona ni nkeya n'ubundi kagiye kugenda ka moving kagira hari hejuru nakire tp bisanzwe then icyo bisaba noneho kambere ku buryo ushobora gusavinga ino term umaze gukora then ukayisavinga utazongera kuvamo tuyite izina tuyite money hacks rwanda long term then iyi logo iri mu hano tuyemeje ubutazongera kuvamo niyo ngo niba tugiye kurenga trade turagaruka hano dushyiremo lot tuze hano kuri ya nuza twemeje tuyipestingemo ako kanya biba byoroshye cyane niyo ngo tuvuga nk'urugero mu gihe uje muri chat yawe aho kugira ngo wongere wubake indi wenda chat biba byiza ko wayisevinze ukaza ukayirebaho yariri ukayikandaho direct igaruka muri chat yawe ugakomeza ureba chat yawe uko imeze utongiye gufonda indi chat ngo urebe uko igenda urabona ko iracyari gukura nka trading review ushobora kumuvingisha kari akantu then kenda ukayinganisha uko ushaka kumva ko ni ibintu byoroshye niba uri gukora ikintu video tekereze ko niba utari uzi gukoresha iyi meta 5 na meta 4 bijya kumera kimwe izere ko ubashije kumenya ibintu by'ingenzi ushobora gushyiramo indicator uko ushobora gukrozinga ushobora gushyiramo stop loss and take profit ushobora gushushanya a trend nzagaruka ngenda mbere ibintu byinshi ushobora gukora analyse kuri iyi meta 4 na meta 5 then urabona ko history yanjye ni profit nagiye mbona za trade ninjiye kuva hano kugera hariya nsigamo trade imwe ndacyayirimo then ntangira kugira risk management akenshi ni uburyo nkoresha iyo ninjiye sniper entry ninjira trade nyinshi then namara kwinjira trade nyinshi zose nkashyiramo break even cyangwa nkazifunga nkasigamo imwe indi akaba ariyo ngenda ngira ute nkurikira akenshi niyo strategy yanjye nkoresha kuba nakwinjira isoko rimwe nkashyiramo sniper entry nkinjira kuri sniper entry namara kwinjira nkashyiramo nkamariramo lot size cyangwa leverage urugero wenda ndi kubereka and nkamara kwimariramo ubwo buryo ariko wowe uzajya wupresinga trade imwe ugize risk management kuvuga ngo ibyo bintu bikora ugiye gupressinga izo order ari uko winjiye sniper entry bivuze ngo uba uri professional trader winjiye rya soko uhita rijya muri awiya ritabanza kuguhashyira mu gihombo ni ukuvuga ngo hano nari nyimashyize oda ya sell limit marketing iramuka igeze kuri iki gice iprice then market n'ubundi irahita igira ute ahita ikomeza igira ute imanuka naha rero shyiramo aha ndashaka gushyiramo sell stop ubuze ngo marketing ikomeza kumanuka then ize kujya muri away yanjye ni ukuvuga ngo ni ubwo buryo ushobora gukoresha njyewe ubwo ndi gukoresha iyi indicator pressinga mpindura amalots ngo ndebe ko yemera iyo account niyo then hari n'ubundi buryo nshobora gukoresha iriya click nka ninjira sell bisanzwe nakoresha bots iyi indicator imfasha kugira risk management kumenya ibyo mumba n'ibyo nunguka then nshobora no gupressinga sell order pressinze nyinshi kubibona sell nkoresheje lots ya gatatu then sell baka ndabibona then tp yanjye rya soko ninjiye rya mbere nashyizemo tp ateganya yuko stop loss yanjye iba hari hejuru tp yanjye ikaba iri hano hasi bivuze ngo noneho
the expecting ayo kuno market igomba kugira ute kumanuka. Iki ni cya gihe winjiye amasoko menshi ariko ari sniper entry. Iyo atari sniper entry uhura n'igihombo. Nababwiye ko muri trading habamo risk. Niba habamo risk rero ikintu ugomba kumenya, ugomba kwirinda izo risk, ugomba guhura nazo ukamenya ngo amafaranga ugomba gushyira muri trading ni amafaranga wemereye guhomba. Niba ushyizemo amafaranga utemerewe guhomba ari amafaranga y'ibintu runaka ashobora kukugiramo umumaro aho uri gukora amakosa. Kiza fata amafaranga wumva ko ushobora guhomba uyishyire muri trading utangire uyabyazemo andi birashoboka cyane. Nabaho urugendo bavuga ngo trading 90% ba traders barahomba cyane. 10% ugasanga nibo bunguka. Bavuga yuko 40% aba traders mu kwezi kumwe bashobora kuba baba millionaire. Nawe birashoboka ko waba urimo cyangwa ukaba we mu kwezi kumwe ariko mu myaka ibiri muri abo 40 baba yaba millionaire bakaba bamaze kuva muri trading. Bivuze ngo birashoboka rero hari abafailinga nyuma bakaba profitable ariko akaza gufailinga nyuma baratangiye baba profitable ugasanga mu myaka ibiri hasigayemo 8% aba trader bari muri trading. Muri make bisaba kugira resilience and patience kuko nagiye mbibabwira trading bisaba kwihangana gufokasinga igihe kinini and ugakiga buri munsi ukiga bishya kugira ngo ubashe kugenda uramba muri trading ukirinda umururumba ubusambo kugira trading plan. Bimwe mu bintu rero ibi bintu ugomba kuzirinda niba ukeneye kuba umutrader ukabikora kinyamwuga. Ibi bintu ngiye kukubwira mu kanya gatoya ndi bukubwireho uraza kubikurikiza. Reka turebere kuba broker ugomba kugenderaho. Mu broker wa mbere ugomba kwinjira turebere ku mu broker mwiza Just Market. Just Market link uraza kuyikura muri description. Just Market ni mu broker mwiza ushobora kubikuriza kuri mobile money mu Rwanda na XNS mu broker mwiza ushobora kubikuriza kuri mobile money mu Rwanda. Ese aba ba broker babiri niba ushobora gukoresha bizewe kandi bamaze igihe kinini bakora no mu Rwanda urumva nabo wemere kubikuza kuba waba profitable bamaze kugira inyungu ukabikuza kuri mobile money direct biroroha gukoresha aba broker babiri Just Market na XNS. Undi mu broker nabashimira mu broker witwa Osprey. Uno mu broker ni umunyamerika wakoreshaga MetaTrader 4 na MetaTrader 5 ariko right now ari gukoresha iyo platform yitwa TradeLock. Agira na funded account nango kuba wa tradinga ukaba uri umu trader usanzwe ariko we agira na funded account. Funded account ushaka ku applying funded account n'ubundi hari ibisabwa. Izi zose nizo trading za commodities, cryptos, forex indices zose ziba ziri ku iyo platform yiwe bita TradeLock. TradeLock reka mbereke nk'urugero mbere ku buryo ikorwamo ni iyi. Hari application yayo, hari na application yayo ushobora kuyikora mu ma Android, iPhone. Hari application yayo ushobora kudownloadinga kuri Play Store cyangwa ugakoresha kuri computer bisanzwe. Kuri computer bisanzwe naho upresinga ni ukuvuga ngo trading review uko imeze ni nako imeze. Icyo yagiye yongeyemo upresinga order, long and short. Urumva ni ibintu byoroshye cyane gukoresha uyu mu broker mwiza kandi wizewe. Gusa aragoranye ku mu beginner uworoshye ni Just Market na XNS. Undi woroshye cyane kurushaho ni Deriva account ariko yabonye uburyo bw'umuntu ufungura account utari muri iki gihugu cyangwa we afite ibyangombwa agahindura VPN ubwo buryo.
uyu mubroker wa Osprefix umubroker mwiza cyane, gusa asaba KYC n'ubundi nk'uko XMS asaba KYC ID and document, na Just Market agasaba document of resistance ariyo ushobora kwaka ku irembo ukayaka ku irembo then bakayiguha imyirondoro yawe n'icyo wujuje. Then reka turebe ku wundi mu broker witwa Hong Trade. Uyu Osprey ni mwiza cyane pe, ni umubroker mwiza kubikuzana n'amasegonda bisaba kuba wa withdrawing amafaranga yawe ni minota itarenze itatu akoresha blockchain. Uyu mubroker nawe Hong Trade ni umubroker mwiza, ni mwiza gute, akoresha blockchain. Nawe ikindi kiza cye kumufungura ntabwo bisaba kuba account yaba verified, ntabwo bisaba KYC, gusaba ngo irangamuntu ushyiremo driving license, ushyiremo ngo bank statement nk'ibyandi abandi basaba. Hoya uyu we asaba ikintu kimwe gusa, kuba wafunguye account ugakoresha icyo bita authentication Google. Authentication Google niyo ukoresha, icyo uba ugomba kumenya nuko authentication Google iyo ukoresha muri telefone yawe ntabwo uba ugomba kuba iyo telefone, kubera ko iyo ubuze icyo ugomba gukora ugomba kuyisevinga wenda kuri driver yawe kugira ngo ibihoraho, kugira ngo none ayibura izabe authentication uyifite. Nicyo kinasaba. Undi mu broker mwiza nubita Morgan Fix. Morgan Fix izi linki zose muraza kuzibona muri description. Morgan Fix nawe ni umubroker mwiza cyane cyane mu bijyanye na scraping, ba scalper abakeneye kunguka cyane ba binjira sniper entry ntabarangira umubroker wa Morgan. Aba broker bose ni aba broker bizewe kuva kuri Just Market, XNS abona abashobora kubikuriza kuri Mobile Money, kugera kuri Osprefix, ukagera kuri Hong Trade, ukagera kuri Morgan. Noneho undi twarebeyeho cyane n'uwo bita Deriva Account. Benshi bagiye basaba nzabere ukuntu ushobora gufungura account ya Deriva Account ikaba verified, bambaza ngo Deriva Account kuki mu Rwanda itaba verified kandi dufite icyicaro, tuzi ko bafite icyicaro hano mu Rwanda Kigali. Wayi nabasobanurira impamvu, mubwira ko abitemewe ko account iba verified, bivuze ngo twarebira muri izi muri Just Market, muri XNS, muri Osprey, muri Hong Trade, tukareba no muri Morgan Fix. Aha niho ushobora kugira ute cyangwa tukarebera kuri uyu mubroker wa Derive ufite uburyo, nababwiye uburyo ushobora gukoresha then ukamwinjiraho mu kuba wahindura location IP address yawe then ikaba itari mu Rwanda, ufite ibyangombwa by'ahandi ushobora gukoresha nka passport n'ibindi then ugahindura IP address, ikindi ukakoresha uwo mubroker. Nubwo buryo bwonyine ushobora gukoresha. Muri make mu babroker nababwiraga na babroker ushobora gukoresha beza kandi bakora neza. Reka noneho tujye kuri risk management. Risk management ni ingenzi, niyo mpamvu muri iyi video ngiye kukivugaho cyane birambye, ndayivugaho kandi muraza kumenya impamvu. Impamvu y'ibi bintu ni ukugira ngo niba uri umuntu ugiye gutangira muri trading, uri mushya, umenye buri kintu cyose, umenye ngo trading igendera kuri aya mabwiriza. Bisaba gukurikiza ibi kugira ngo utaba mu bihombo, bisaba kugendera kuri ibi kugira ngo ube professional trader. Niba uri gutangira ukaba uzi gukoresha risk management, abenshi batangira batabizi, nkaba ndi kukwereka video igufasha kurinda account yawe. Account yawe ari ingenzi, kurinda amafaranga yawe ari ingenzi. Ibi bizagufasha cyane, bizagufasha kwirinda ibihombo, bizagufasha kuza muri trading uri serious, uvuga ngo nje mu gakino muri industries, menya ko loss ibaho, menya ko muri game habamo loss, habamo n'inyungu nyinshi, ushobora kuba umumillionaire mu gihe gito ariko ushobora no gukura n'ibyo wari ufite mu gihe gito. Rero kugira ngo wirinde kubura ibyo wari ufite mu gihe gito, ahubwo ibyo umaze kumenya ubibyazemo umusaruro, mu buryo tugiye kureberaho. Then iyi niyo bita
risk reward. Risk reward and lot size calculator. Nwango tuvuge nk'urugero amount yanjye balance yanjye ifite amadolari 200. Then shizemo risk yanjye kabiri percent nemerewe guhomba. Take profit pips nemerewe kubona 16 pips, then haruzinga 20 pips. Nuvuga ngo muri make nindo niba ari kuri iki giciro ari amadolari 1000 nzahomba amadolari 20 nunguka amadolari 60. Ubwo ndayiba ino karikireta itunyereka na lot size ngomba gukoresha. Bivuze ngo nimba ndi kugenda pipu 60 ubwo ni 1 to 3 ndi guhomba amadolari 20 nkoresheje ubwo nshyize amadolari 500 aba mpomba amadolari 10 nibwo ngwaka amadolari ngahe 30. Mbese iyi niyo percentage nziza ya risk management. Mu by'ukuri percentage nziza risk management ihita ikwereka calculator nziza ishobora kugufasha akuruzinga bikeya, ikagufasha kurinda account yawe. Nko kugira ngo uyu munsi mfite amadolari 500 ndahomba amadolari 30 ndi gushaka amadolari 100. No, uyu munsi ahubwo ndahomba amadolari 10 ndi gushaka amadolari 30. Uyu munsi nimomba amadolari 10 n'ejo nkahomba amadolari 10 n'ejo umunsi wa gatatu nkahomba amadolari 10 nshaka amadolari 30. Muri buri trade reba risk reward ratio mba ngomba gushaka. Ni risk reward ratio ya 1 to 3 ni ntoya cyane mu bigaragara. Niba ndi gushaka iyi ratio buri munsi ni ntoya, bivuze ngo trading iroroha. Don't panic, wipanika wibigira ibintu bikaze. Niba ndi gushaka ino risk reward ratio ahangaha, aha naba ndi gushaka pip 123 n'eshatu ndi buhombe pip 20. Bivuze ngo njyewe ndaza guhomba amadolari make nibwunguke byinshi. Bivuze ngo ndaza kunguka amadolari hafi 60 ibihumbi amadolari 10. Aha ni igihe nagiye resho nini n ni ubwo gutyo. N reka masobanure ku cyo bita compound interest. Compound interest nayo ugomba kuyigira. Compound interest tuvuge nangije amadolari 500, amadolari 500 wenda ku munsi ndashaka kuzajya oya mu kwezi nshaka ko account yanjye iba igeze ku 8%. Ingera ku 8%, munsi wa mbere kandi nashyiremo 5%. Ku munsi wa mbere, munsi wa mbere ngomba gushaka amadolari 25. Ukubibona ngomba gushaka amadolari 25. Then niba nariyemeje ko stop loss yanjye ingana na pip 20, take profit ingana wenda na pip 60, birasobanura iki? Niba mfite amadolari 500 hano ni nkoresha lots ya 0.0012 ndaza gushaka amadolari 25. 25 niyo ndi bukoreshe kugira ngo mbone iyi profit nishyiramo 2% ya buri kwezi. Ku munsi nzajya nshaka amadolari 10, ubwo 2% ya buri kwezi yaba ari nto cyane, kuko ku munsi byajya bizakumba idolari rimwe ndi gushaka amadolari 10. Idolari rimwe se ubwo 0.5. Reba mu kwezi amafaranga namaze kugira hafi 2,160. Ku munsi ninjiza amadolari 25, ejo nkinjiza 50, ejo nkinjiza 70, mu minsi 30 yonyine amaze kugira hafi 2,000. Then reka dufate noneho mfite amadolari 10. Uyu ni umuskarupa winjira sniper entry gusa, afite amadolari 10 ku munsi arashaka 13, arakoresha lots ya 0.005. ubwo tugiye kugera kuri wenda tutari muri cryptocurrency cyangwa turi muri synthetics. Kambereke nk'urugero mu by'ukuri, niba uri muri synthetics uri bu pressing order ya 0.01 inshuro eshanu, zazingana na lots 0.0
5. Izo sinshuro eshanu bivuze ngo nuzinjira rimwe uraza kugira amadolari 13 muri rusange. Niwinjira ni ra lots ingana kuriya uraza kugira ari amadolari 13. Bivuze ngo mu kwezi ukeneye 30%. Uzajya gusoza ukwezi hafi ufite 1000 bigera muri 21 idolari. Waratangije amadolari 10. Urumva ko ni ibintu bisaba gukorera muri trading plan. And ikindi kintu ugomba kumenya noneho icyo bita trading journal. Trading journal igirwa n'umutrader agomba gukora kuri gahunda. Ubundi umutrader ni umuntu ukunda gukora kuri gahunda. Akamenya ngo ndatrading aya masaha, ndinjira aya masaha, ndava mu isoko aya masaha, mbese nimumba ndamenya ngo ndava mu isoko birarangiye. Bivuga urugero, uyu munsi ni tariki 18 z'ukwa kane, ninjiyemo entry yanjye, nshyizemo stop loss yanjye, mbereke trading journal ukuntu bayikora, agace ka date, currencies, niyo currencies ninjiye, ushobora no kubikora kuri, niba udafite computer ukaba ufite ahantu byandika, then ukaba ufite take profit yawe, lots wakoresheje, position yawe, niba winjiye buy cyangwa long, and risk yawe wahombye, ninjiye sell, risk yawe wahombye, ukaba uvuze ngo winjiye 2% cyangwa 5%, 2% pips wagiye, ukareba pips wagiye, pips wagiye ukazireba, izo pips wagiye ukaba wenda uzizi, ukavuga ngo nagiye pips 60 cyangwa 50 byaterwa percentage nabonye, nabonye 5% wenda na winnings. Ibi bigufasha gukorera kuri gahunda. Ni ngombwa iyo ukoresha trading journal bigufasha gukorera kuri gahunda. Buri trader wese agomba gukorera kuri gahunda. Niba udakora kuri gahunda utazi ingano zanjye, ni redinga ryari, nzajya ninjira ryari, ufite ikibazo gikomeye. Ni ngombwa ngo ukeneye gukorera kuri trading plan yawe, ugomba kugira trading journal, ukagira compound of interest, ukamenya ngo nzagira kuri uyu munsi wa kangahe, maze kubona ya, ukagira n'ibyo bita ko ushobora gukayikira risk yawe. Ibi ni ibintu ugomba gukomeza ukenera mu buzima bwa buri munsi. Ubu ni ukugira ngo wowe umutrader uri gutangira muri trading, muri industries, ukeneye gukora trading nk'umwuga, ukeneye kubikora nk'akazi, ukeneye kumenya ibi bintu kugira ngo bizakurinde risk. Nta kindi nifuriza abanyarwanda muri rusange, no kugira ngo iyi risk ituruka muri trading kubera kutamenya, kubera kutagendera kuri ibi bintu by'ingenzi, kubera kwiga ariko uko wakiga trading utazi kumanaging account, utazi kurinda account yawe. Nagenda isobanura cyane, mu gihe utazi kurinda account yawe ushobora guhura n'ibihombo bikabije. Risk capital ni ukuvuga ngo ugomba kureba ibyo uri winning n'ibyo uri buhombe, ukamenya ngo niba ndi ku winning ibi ugomba guhomba ibi, ukamenya ko ugomba kubisetinga wabyemeye, ukemera ibyo ugomba guhomba ukabyemera, ibyo ugomba kumva. Nabyo ngo isoko rirajya ngo muri aweyi ngo reka nongere stop loss, oya. Set and forget. Bapoze mu byo urimo, bapoze mu byo ukora. Trading bisaba kuyikora na pause. Don't panic. Don't panic, buri kintu cyose gikore pause. Niba ari ibintu wiyemeje wasetinze, niba ari compound of interest, wavuze ngo uyu munsi ndashaka amadolari 13, nzageza ku munsi wa 31 cyangwa 30 maze kugira n'amafaranga. Uyu munsi ni impomba dahomba ibi. And bizagufasha cyane. Reka noneho turebere hamwe uko ushobora gukoresha support na resistance muri rusange. Gukoresha support na resistance, kuza muri one day ugakana line ukagenda ureba pivot line ahantu market
yari igiye gukora hafi inshuro touch ebyiri cyangwa ibyo nakwita nka rejection, hanyuma marketing yagendaga hafi ijya gukora inshuro nk'ebyiri, ukagenda ureba highs and high low, ibyo bita internal liquidity na external liquidity. Ubu turamutse dufunguye candlestick mwahita mubibona. E n'ubwo buryo bereka nk'urugero, urabona pivot y'ahangaha, pivot aha, support and resistance, urabona hano yahatacinze atacinga rimwe, naho yatacinga kabiri, yongera kandi itacinga hariya gatatu. Ni ukuvuga ngo iyo ugiye guca line muri support resistance, ureba ahantu market yagiye itacinga inshuro imwe cyangwa zirenze ebyiri cyangwa zirenze eshatu. N'aha ngaho urabona ko yatacinze aka gace ka hano n'agace ko hirya, urabona ko yagize ute yahatacinze naho. Urabona ni ibintu byoroshye, ni ukureba ahantu market gusa yagiye isa nk'aho ijya gutacinga. Ni ibintu byoroshye cyane, muri kubibona. No guhindura ama time frame nabwo niko ugenda ugira ute ubigenza. Reba turi ku expecting nda yuko no market niba imaze gukura kuri iyi support ishobora gukomeza igira ute izamuka, gusa ni muri one day. Turajya no muri time frame noya, none tugiye muri time frame noya, tureba agace kacu ka hafi tukareba n'ubundi ya za pivot, ahantu market ishobora kuba yagiye itacinga inshuro zingahe, ebyiri cyangwa eshatu, zirenze imwe, zirenze ebyiri, zirenze eshatu. Urabona ko hano kariya na kariya byabaye nk'ibikoraho, n'aha ngaha gataha urabona ko market yabaye nk'itacingaho, nayo itacingaho, tegereje ko ishobora no kuza gutacinga hano hasi. N'aha ngaha urabona ko zabaye nk'izikoranaho, kuba yatacinzeho gusa inshuro imwe irenze imwe cyangwa inshuro ebyiri, aba ari rejection nziza, aba ari support level nziza cyangwa resistance nziza. Ni ubu buryo secret ushobora gukoresha uca support na resistance. Niyo mpamvu uve muri one day ukajya muri 4 hour bitujya mu minota 3. Niyo mpamvu kiriya gice cyo hirya twagitaye twe tuza tureba kino gice cya hafi twegere. Niyo mpamvu uri kureba market yawe ureba ikwegere kugira ngo ubone inzira. Niyo mpamvu ukomeje gukorera hirya byakwinda. Niyo mpamvu naho urabona ko hari rejection nziza, market yabaye nk'iyagira ute ntihakura inshuro imwe irenze imwe cyangwa irenze ebyiri, birashoboka ishobora kurenga n'eshatu igatacinga inshuro enye, birakunana de. Turebe hano ko naho market yabaye nk'iyatacinga inshuro imwe irenze ebyiri, hirya no hakuno yabaye nk'iyatacinga. Izi level zose turazibona. Then market yabaye nk'imuvinga, then ikora no volume spike, then igi itacinze hano, itacinze aha, then imaze kuhatacinga, turabona ko reaction iri kutwereka irazamuza, ibreakinze ino level direct, imaze kubreakinga irongera amanutse. Hano nta kindi kintu ushobora gutekereza, niba imanutse ikaba igaruze kuri rejection igiye guhita izamuka. Ikindi, impamvu igomba kuzamuka ni iyihe? Biravuga ko impamvu igomba kuzamuka ni uko byanze bikunze niba ikoze kuri rejection itacinze inshuro ya kabiri no hejuru ikaba ya breakinze. Muri market structure ubusanzwe ahangaha yakoze BOC, then urabona ko ikomeje izamuka igarutse kuri testing, iratacinze ikoza nka flag, uri kubibona flag impassive and correction impassive, then urabona ko ikoze impassive and correction and impassive. Niyo mpamvu market kuba uzi impassive correction impassive no kuba uzi gushushanya izi line biroroha. Iyo ukoze backtesting urabibona, ntabwo bigoye. Gukoresha support na resistance ushobora kuba profitable cyane kubikoresha iyo ubikoresheje neza. Urabona ko n'ubundi hano hari order block nziza y'iminota 30 n'aha market yari yakoze BOC. Nta kindi, yuze market structure kugira ngo iyo uyizi biranoroha kugira ngo ukoreshe support na resistance. Ciao ciao, tuzasubira mu yindi video y'ubutaha. Niba ukunze ino video can like, nawe utarakora subscribe na subscribe. Mu yindi video nzagaruka basobanurira uko bakoresha support na resistance backtesting.